ikintu nicuza mu buzima bwanjye, ikintu nicuza mu buzima bwanjye, nkumva ndigaye, nkumva ndisuzuguye, nkavuga kuki Imana utampaye ubushobozi iki kintu nkagitsinda, ni ukuba nararyamanye n'umukobwa ubwa mbere. Icyo kintu ndakicuza cyane, nta cyiza kikirimo rwose, n'abatarabikora ntibazabikore. Uricuza mu buzima bwawe kuko nicyo gihe uteraho ubusugi bwawe, nicyo gihe uteraho ubumanzi bwawe, ukumva winjiye ikindi cyaha. Mpamvu mbyicuza nicyo umunsi naryamanye n'umukobwa, nicyo gihe numva muri jewe narakoreyeho icyaha muri jewe. Mwoka byaramwe, yuri umuhanzi uhura n'abantu benshi cyane. Ngira ngo jewe nasohoye indirimbo nyinshi zirwanya icyorezo cya sida, benshi bababwiraga ko mbana n'ubwandu, ariko niba akazana akanambaza ngo ariko bambwiye ngo ubana n'ubwandu, nibyo mbana n'ubwandu, ngo nubwo ubana nabwo ndakwikundira, kandi bamubwiye ariko akanga akavuga ati ndakwikundira. Ariko icyo nagira ngo mbwire abantu bose banyumva, abantu benshi bakunda kumbaza ngo kudasaza. Jewe ntabwo nigeze niyandarika, wenda abantu bo bagendaga babifata gutyo, ariko kiri muri kimwe ntabwo nagiye niyandarika mu bagore benshi, mu bakobwa benshi, ntabwo niyandaritse. Ibyo bintu rero byagiye byimfasha. Wowe undeba ndagusaba kutiyandarika, kuko ibyo bintu birashajisha, umugongo urajogoka, nawe ukajogoka. Kayitare nkasigara jewe nemye mwibaza ngo Kayitare we eliminate. Ibanga kutiyandarika n'agasiporo n'iki, ukishyira mu mutuzo, ugakunda igihugu cyawe. Jewe ariko sinzi niba ubibona. Wayibonye? Bara ngwino zikore, ndashima ngwino zikore, uzi imyaka nkurusha, ngwino ukore ebyiri gusa hano, ngwino